Ntujya wumva babandi wa munyamakuru ajya asura ngo kera ngo yari umuntu ngo w'igikurukuru, ngo none ngo ntureba ngo uko nabaye, nanjye niko nzamera. Nanjye rero ibintu nagutumye nibiba uzasanga naritukuje. Akarasisi, akarasisi, kanika ibumoso, ibumoso, hindukira. Reka mbahe ikaze muri iyi nkuru yacu yihariye yo kuri uyu munsi. Reka itwerekeze mu karere ka Nyamasheke, mu murenge wa Kagano, ni mu kagari ka Mubumbano, by'umwihariko mu mudugudu wa Kabuyeke. Muri uyu mudugudu harimo imiryango yabo amateka agaragaza ko basigaye inyuma. Aba narabasuye, nyamara kugera ahantu banyakiranye urugwiro rwinshi, maze ducinya akadiho turabyina, ariko mu mvugo zabo cyangwa se mu mbyino zabo harimo ubutumwa bukomeye cyane. Bavuga ko uwabaha amacumbi, akabaha ubutaka, ngo ndetse akanabaha ubuvuzi, ngo guhezwa byaba birangiye. Umva. Tubonye ubutaka, tukabona imiturire, tukabona n'ubuzima, abana bakajya kwiga, guhezwa byaba birangiye mu Rwanda rwatubyaye we. Izihirwe, izihirwe mwari w'u Rwanda we, aye wararaye, izihirwe we, ngo izihirwe mutegarugori, aye wararaye we, izihirwe. Turamutse tubonye ubutaka, tukabona imiturire, tukabona n'ubuzima, abana bakajya kwiga, guhezwa byaba birangiye mu Rwanda rwatubyaye we. Izihirwe yewe, izihirwe mwana w'u Rwanda we, iye wararaye, izihirwe mutegarugori, ye wararaye, izihirwe harimo nyampinga we, ye wararaye we, izihirwe. Kubacurangira ikondera ryitwa imanzi, ikondera ryitwa imanzi. Burya mama warariraye, burya ikondera rirabaye, burya mama ihorere none, burya mama warariraye, burya mama ihorere none, burya mama warariraye. Burya bamuranga iwabo, burya bamuranga. Egera hano, egera hano, egera hano, egera hano. Burya bamuranga iwabo. Very good. Ame ubutaha noneho nzamutoresha amaboko abiri. Ni ukuri aba ariko muzamubwira agapfusha kuko araduhanisha bakabirya, nta gihe atabyohereza. Arabivuga, inyamasheke arabivuga. Nta gihe atabyohereza bakabyijanira. Ntibatumire, ntibatwiteho. Nagutumye inka, nagutumye inzu, nagutumye amafaranga yo gucuruza, ibyo bintu byose uzabikore mubyeyi we, nanjye nzabone ko naba umukobwa mwe. Se ntujya wumva babandi wa munyamakuru ajya asura ngo kera ngo yari umuntu ngo w'igikurukuru, ngo none ngo ntureba ngo uko nabaye, nanjye niko nzamera. Reba. Ati ntureba ko nabaye mwiza kera ngo yari igikurukuru. Nanjye rero ibintu nagutumye nibiba uzasanga naritukuje. Ukuri Imana uzabimbugire papa. Uzitukuza? Nambaye neza ngo nturebe ibitenge twambaye, ngo twambare ibitenge byiza. Nanjye rero nimbona akazi nkabona imyenda myiza nzajya nserukana, mwaza kudusura tukahera ko twambarira rimwe, nzareba ukuntu dusa. Ngaho se byose muzabikora. Ibiki? None muzaduha inzu, muzanamo n'ibyo tuzarya turi mu izo nzu. Ni ukuri muntu imifuka itatu, muntu imifuka itatu. None ameza za matora byose ni ukuri. Ukicara ukaryama kuri matera noneho wasinzira we. Wasanga nanabyibushye. Suzi iyo wabonye ibintu ko ubyibuha buri munsi. Iyo ubonye ibintu ubyibuha buri munsi. Ibiza naba nkibikoze. Hapana, najya nkoresha amafaranga gusa. Nakwambara umwenda ngiye nikoreye ibasi. Apo nkakubitamo urukweto rwiza. Mugabo nkamugurira inkweto nkajya mwambi. Ni ukuri rwose muzayi. Umugabo wamugura urukweto rwiza. Atugirira neza ga nimwe murya. Ukuri nturebe uko ungana, sinzi imfashanyo yanjye ugira. Imfashanyo yanjye niyo ubagira. Ubundi ukagaburira bene wanyu imiryango yawe ngo batwa ni ibiki? Imfashanyo nta mfashanyo yawe nariye da. Reba uko ungana. Icyakora aba ngo ntibakeneye umuntu uzongera kubita abasigaje inyuma y'amateka. Kubera iki? Biri ni nyine biriveho tuba abateye imbere, twambaye neza, tugiye kuko tuzawe. Ngewe nanavuga ko ndi umutwe kuko ndi umutwa pe. None se gusigara inyuma y'abandi ni agaciro? Si ukuba umutwa mubi. Nk'ubu mwatugize neza mukatugira abantu beza, twaba duserutse mukabyina. Tuzabyinira nde? Tuzabyinira nde? Ijambo ryo kubita abasigajwe inyuma n'amateka ni ugukena, ni ugukena. Niyo mpamvu ubu abo bantu bimusambira hari ubibabwira bari nk'inyange barava mu nzu nziza. Reka mbashimire mwebwe mwari mukurikiye iyi nkuru. Nikondera. Wiriwe. Muraho cyane. Icyo ni igiki ufite? Nikondera. Ikora iki? Ikondera ni irya kera. Ikondera ryatangiye ku bwa Rudahigwa, dusanganira umwami Rudahigwa, niryo ryabanzaga. Nta kindi cyabanzaga gutarama, mu gitaramo habanzaga ikondera. Iryo kondera rero ni ukuvuga ngo twebwe umurage, umuco gakondo ntabwo tuzabuvaho, tuzahora tuwukurikiza, tuzahora dushaka kugira ngo umuco gakondo twe kukuraho. Ngaho ducurangiye twumve. Ngiye kubacurangira ikondera ryitwa Imanzi. Ikondera ryitwa Imanzi. Ariko ngo Igitaramo cyabaga cyatangiye. Ikobe di wakobe washyize mu ikobe we. Haguruka ushyira mu ikobe. Haguruka ndiragizizwa n'ikobe. Ushyira mu ikobe. Ayo ingoma itari urakora. Gusa.